Naragukuruye cyane. Wumvise se twazabikora? Wumvise ushaka ko tuzabikora? Twakwiga. Eh? Yes. Ese ko nta kibuno kinini ngira, ubwo byavamo ra? Ye, ko nta kibuno ngira kinini, ubwo byavamo? Kinini? Kinini ariko. Rwose kinini se yewe. Nawe rwose urasetsa, amenya agatwara ujya ugashobora. None se si byo nyine? Kinini se? Ko nabonye Ushatse kuvuga ni iki? Uko nabonye ukuntu umeze, mbona waba ufite nk'umuhini wa danger. Ariko wazajya umbabarira ko gute? Mva nyine nkubwire, mva nkubwire, ariko warankunze. Hano. Ni kukubaza ngo warankunze? Rero uri kunyumva, ibyo bintu by'ubutinganyi sinabikora, ndacyari umwana, kandi ngewe ntago njya ibyo bintu, mba numva ari ibya Satani nyine, ntago ngewe nabikora. Nanjye nkubwiye utarasoza. Nanjye nkubwiye aho utarasoza. Ntabwo biragira pe, ntabwo biranyinjiramo. Kandi nyine wabanje Ni ugukoraho kuri kunkora ku mboro se? Hmm? Kuriya gukora ku mboro gusa? Kandi nkubwiye uko se hari ikintu bigize ni uku, kandi uko ni ukuri nkubwiye yewe. None biriya nibyo bisatiri. Njya ngira ibintu byo guca ku ruhande. None biriya nibyo biganisha ku butinganyi. Iyo watangiye gukora ku gitsina cy'umuhungu mugenzi wawe, ubwo kamere iba yazamutse nyine, uba winjiye mu gikorwa cya Satani cy'ubutinganyi. Nuko rero. Ubwo rero ubyikuremo. Njyewe unyirinde kuko nagufungisha. Halo? Ndi kukubwira ngo njyewe ubyikuremo ntazagufungisha.